Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, dushime Imana muri iki gitondo n'ubuntu yatugiriye n'ubuntu yakugiriye, Imana ihimbazwe. Reka dushime Imana muri iki gitondo ko yatwemereye nawe ikakwemerera, ni ishimwe rikomeye imbere y'Imana. Imana yacu, Imana ikomeye, Imana yo kwizerwa, Imana ifite imbaraga n'ubushobozi. Nsengeye mwene data warinze, twese waturinze Mana, urinda imiryango yacu, ishimwe n'icyubahiro n'ibibi byawe. Reka uyu munsi utange umugisha kuri buri wese, ni umunsi wo kuwa gatatu, reka buri wese umwiyereke, Uwiteka umurengere, Uwiteka umutabare, mu izina rya Yesu. Uwaje aguhungiyeho Mana, umubere umurenge, uwaje agushaka akubone, uwaje agukeneye akubone, mu izina rya Yesu Kristo. Duhagaritse imbaraga zose z'umwijima katika jina Yesu, imbaraga zaturwanya zikurwaho n'imbaraga zawe, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hari ijambo dusanga mu Migani 16 umurongo ni uwa 3, aravuga ngo imirimo yawe yose uyiharire Uwiteka, niho imigambi yawe izakomezwa. Yesu ashimwe. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo imirimo yawe yose uyiharire Uwiteka, ngo nibwo imigambi yawe izakomezwa. Imana ishimwe. Kuba uri mu kazi, Yesu ashimwe, si uko hari abandi batakarimo. Niyo mpamvu iby'Imana yaguhaye, imirimo ukora, Yesu ashimwe, uyiharire Uwiteka, nibwo imigambi yawe izakomezwa, nibwo imigambi yawe izagerwaho, nibwo imigambi yawe Imana uko bwije n'uko bukeye izagenda iguteza izindi ntambwe. Imana ishimwe, haleluya. Kuba yaragushyize mu kazi, mbese urasabwa kwiyubahisha, abo wahasanze bakamenya Imana ikurimo, bakamenya Imana yaguhamagaye. Imana ishimwe, uko niko kwiyubahisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ihimbazwe, Yesu ashimwe. Kuba yaragushyira guhaye akazi, kuba hari ibyo ukora, Yesu ashimwe, ibyo byose ubihereze Uwiteka, ubiharire Imana, Yesu ashimwe, nibwo imigambi yawe izasozwa, nibwo ibyo uzakora byose Uwiteka azabikomeza, akakuvana ku rwego rumwe akagushyira ku rundi rwego. Imana ishimwe. Urasabwa kubaha Imana mu byo yaguhaye, urasabwa kubaha Imana ukabikoreshereza Imana, Imana ikakwambika imbaraga, Imana ikabana nawe. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo imirimo yawe yose uyiharire Uwiteka. Imana ishimwe, ngo nibwo imigambi yawe izakomezwa. Haleluya. Nibwo ibyo uzashaka byose kugeraho bizakomezwa n'Uwiteka. Imana izabana nawe, Imana izagendana nawe. Imana ishimwe. Mbese icyo usabwa, uyiyoboze inzira muri uru rugendo, uyiyoboze inzira, ibyo ushaka gukora ubibwire Imana, iguhe inzira, iguhe ibyo ukwiriye gukora. Imana ishimwe, haleluya. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, Imana yo mu ijuru ibagirire neza, Uwiteka abarinde, Uwiteka abarinde n'imiryango yabo, Uwiteka abiteho, umugisha w'Imana ube ku buzima bwanyu. Reka dushime Imana. Mana, mu izina rya Yesu, nsengeye mwene data, umuhe umugisha, umugirire neza. Uravuze ngo imirimo yacu ngo tuyiharire wowe, ngo nibwo imigambi yacu izakomezwa nawe. Reka rero ibyo bitekerezo dufite n'ibyo dushaka kugeraho byose bikomezwe nawe. Urakoze Papa, kuri kumwe natwe, kuri kumwe natwe, mu izina rya Yesu Kristo, amen.